Bigatuma cyanga kugenda. Rekura feri. Rekura feri. Buriya ziriya feri buriya Sunika. Sunika, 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 sunika. Ariko hari ukuntu baba bateze nk'ikintu imbere kigatuma biranga kwikaraga. Nta kiba ndi kubareba. Nanone se Sunika cyane. Shibata mukamira. Oya, nawe icyo Gumana. Kanyuranya. Gumana kuki wanteranye ngo ndi kagufiya, ngo ndasa nabi? Shibata bwa mbere bwa nyuma. Nta mbabazi zihari, imbabazi nkwazi zizari zo none ngutware ngugeze kwa muganga. Shibata. Ibyo ntabwo byaba bihagije. Nta kindi kizahari. Ngo ngwino ujye mu modoka agutware tureke igenda, ngo ngwino ngo muze. Shit, tugomba kugenda tukagera mu rugo iwacu iwanjye, noneho njya nkumvisha umunyenga nkutembera ashetse twumva atari byiza ntazimpagaze, ariko mwana we, noneho ngene imbaraga zigiye kuba zose noneho kugira ngo mwumvishe noneho uburyohe bw'uyu munyenga. Reka urankunda ntacyo utazankorera. Umva cyane rwose, uburyohe bw'uyu munyenga nawe ngomba kuwubumvisha, mwana we, cyane ubundi ngera bizi buri gihe nta n'icyo nakwiba, umunyenga agomba Ujye uhora untwara mwaha. Buri kimwe cyose noneho ngewe ngomba kukiguha ewana. Cyane wakabibi. Merci ewana, noneho imbaraga zihita ziyongera, noneho ibintu ni sawa cyane, ndabikunda, ariko se dore ko ubona afite imbaraga. Ndabyumva nyine uko byagenda, ntabwo uzi ibyishimo mfite. Ni ubundi njyewe mfite imbaraga, niyo umunyenga uhagije. Rero ubwo tugende. Ariko Kigali tugere mu rugo vuba. Ubundi njyewe ni nabiteguye, niyo mpamvu urabona, niyo mpamvu nari nayogeje, reba n'amapine arogeje. Nanjye kakeye. Arogeje hose hameze neza ruzungu. Nimwongere guhagarara, nimukomeze murengane mugende. Unaniwe. Ubundi Uko byanze. Ubundi hari ukuntu ikinyabiziga wajya feri nyinshi bigatuma cyanga kugenda. Rekura feri. Rekura feri. Ziriya feri buriya Sunika. Sunika, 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 sunika. Ariko hari ukuntu baba bateze nk'ikintu imbere kigatuma biranga kwikaraga. Nta kiba ndi kubareba. Nanone se Sunika cyane. Ndi gusubiranya inyuma. Ujya uri kubura amezi, ubundi kamubwira. Turi kubisubira inyuma. Burya urakamubwira, ubundi njyewe hari ukuntu abantu baba barakoze imodoka zimeze gutya, imodoka mwize ngizi nk'iki ngiki bagikora bigatuma kitazamuka, ariko ibyo ngibyo ni ibintu bizagenda bakikuramo bigatuma ahantu bitewe n'uko ikinyabiziga bagihaye feri nyinshi. Burya kirazamuka, kirazamuka. Ariko hari ikintu kimwe nzakora ino modoka, ikintu kimwe nzayikorera, kimwe nzayikorera. Wowe umbwira. Wese urashaka iki? Umbwira, urambaza icyo yari umvugishije. Urashaka iki? Mwenda kuvugishije. Kandi ubu yaba ari no mushanja bahanzamuye. Nakuvugishije wowe. Kandi wenda nakubwiye ngo nambara. Nkubuza nkubwira. Ubu imbaraga ndazifite. Mwese utahanzamuye. Ngo ndi Ubu imbaraga ndazifite nuko imodoka bahaye feri nyinshi mu modoka. Atahanzamuye. Ubu se saba yanzamuye, sigeze ko yanzamuye. Nakuvugishije ngo afite ngo ni boga. Chéri, vamo urebe ikinyabiziga, mbanze gikanike mu mapine urebe. Ukarika amapine ku iki mu izira. Mbanze gikanike mu mapine, ubundi dore ikibazo cyari gihari, icyo gihari urabona hano, urabona zino feri. Ukanika iki? Hano barahafunze cyane nuko ni amasupu. Nambara gufite. Nuko Wavuze ko nta reba mbaraga hano ufite. reba, we reba nawe reba. Oya, Singizi zino feri ukuntu zifunze. Najyemo. Reba. Umutware najyemo umutware. Umutware wawe? Najyemo umwitware. Wowe se ntuzabuzwa mu modoka yanjye. Iki? Mu modoka yanjye. Yawe. Biga we nambara gufite chéri, kandi mba nabikubwiye. Uyu imbaraga ngo mutware, urebe ziriya feri tutarazikora. Ntabwo barazikora, bicamo. Oya, ntabwo byemewe. Uneze we kutaragura imodoka yawe, uragira imodoka yanjye gute? Ese ko yakunaniye? Ko Byanze. byakunaniye. Njye naguze imodoka yanjye niyo umusheri wanjye, noneho uzi umutwaremo, ntabwo nabyemera. Niko. Njye naguze imodoka yanjye nibwo umusheri wanjye, none wowe kuki wumva ko Ese ko kubikora byakunaniye? Ariko nako. Oya. Ntabwo igeze uko byananiye. Nanjye nangiye kwicuza nyuma. Ntabwo uri kumva ikibazo gihari. Bona feri zirafunze cyane. Niyo twageze ahantu hazamuka. Ubu se ntabwo ngarukira? Ntabwo ngarukiye. Niyo mpamvu. Twari tugiye kwa muganga none nangiye no gutitira ubu turagera kwa nyine wowe ntabwo ngarukiye. Nyine ubizi iki? Urabizi njyewe uratuma mpfira mu nzira twaye imodoka tukagera kwa muganga hakiri kare. Narakubwiye. Burya ubu nubwo ari kuzana ibibazo byinshi. Basi nyine njye mba njyana ngeze kwa muganga birangiye. Ni iz'abagabo. Unese we yabishobora. Ntabwo zishobora ziriya feri zitarakorwa. Ziki se kandi ko nabishobora? None se ziriya feri amapine we yagenda gute? Uyu mugabo ntabwo ushobora. Yego. Oya. Iki? Karabaye. Imodoka mfite n'imodoka. Ubuze amahirwe. Uyu nguyu nta n'igare afite, njye mfite n'imodoka. Wikiga winginga uyu nguyu. Uyu nguyu nta n'igare afite. Ngenda afite imodoka uyu nguyu nta kintu afite. Shimbabura bwa mbere n'ubwa nyuma. Ndakwizera. Nta zindi gahunda. Oya. Nakugeza wowe ntabwo. Shibasi kamere. Oya. Nawe icyo Gumana. Kanyuranya. Gumana. Kuki wanteranye ngo ndi kagufiya ngo ndasa nabi. Nta mbabazi zihari. Imbabazi nkwazi zari zo. Ngo ngutware ngeze kwa muganga. Ibyo ntabwo byari bihagije. Nta kindi kizaza. Ngo ngwino ujye mu modoka agutware tureke igenda. Ngo muze. Ntongeye kunyekera. Uhoraho urashaka kujya kumvuna? Urashaka kujya kumvuna? Oya ntabwo nakuvuna. Dore umugore wanjye ararwaye abanza agere kwa muganga. Ibyahise ntabwo ari byo byubu. Ntongeye kunkoraho. Nizi ko mbigusabye ngo ngwino umungereza dore arimo aratitira. Ibyo ni kazi kawe. Waje unyemeraho. Ngwino nkujyane. Basi unjyane ko tukongera Oya ntabyo kujya wipinye ngo umugore none njye ntabwo mari njye nanjye ndahari Nkujyane kwa muganga. Oya cyangwa nkujyane kwa muganga. Cyangwa nkujyane kwa muganga. Mugeze kwa muganga neza. Ugisakuriza ariko mana. Umutware neza. Ugisakuriza. None zizi ngwaye n'imodoka yanjye ngo umutwaremo. Yego ngo atagiye kwazamuka. Oya. Aramutereje se. Yo. Ibihino biratangaza ibihino.